nongeye kubasuhuza abakunze amasomo y'Igiswahili. Uyu munsi turakomeje n'isomo rishya. Isomo rya none tugiye kureba hamwe interuro zigizwe inyinshi zigizwe n'ijambo rimwe ariko zikaba zifite igisobanuro n'ubundi dukunze gukoresha mu buzima bwacu bwa buri munsi. Mwarimu nk'ibisanzwe Emmanuel Uwiringiyimana. Ugeze bwa mbere ugenda ukoze subscribe n'ukundi isomo ugenda ukoze like. Interuro za none twateguye ni interuro zigera kuri 30. Tugiye gutangira turebera hamwe izo nteruro dushobora kuba twakifashisha. Iyo umuntu agize ngo ninashiba abavuze ngo ndahaze, interuro ya mbere. Interuro ya kabiri ushobora kuvuga uti ninashinda ndatsinze. Gatatu ninachoka ndananiwe. Interuro ya kane ninafurahi ndishimye. Interuro ya gatanu ninaugua ndarwaye. Interuro ya gatandatu ninakupenda ndagukunda. Interuro ya karindwi nimekula nariye. Interuro ya munani nimekunywa nanyoye. Interuro ya cyenda ninalala ndaryamye. Interuro ya 10 nimepumzika naruhutse. Nimepumzika naruhutse. Interuro ya 11 niache ndeka. Niache ndeka. Interuro ya 12 niyambie mbwira. Niyambie mbwira. Interuro ya 13 tule turye. Interuro ya 14 nifanyeje nkora iki. Nifanyeje nkora iki. Interuro ya 15 nisemeje mvuga iki. Interuro ya 16 naumia ndababaye. Naumia ndababaye. Interuro ya 17 ni vigumu biragoye cyangwa se birakomeye. Ni vigumu biragoye cyangwa birakomeye. Interuro ya 18 ni rahisi biroroshye. Ni rahisi. Ya 19 nimetosheka ndanyuzwe. Nimetosheka ndanyuzwe cyangwa nanyuzwe. Interuro ya 20 nimepona nakize. Nimepona nakize. 21 tuyimbe turirimbe. 22 tuombe dusabe. Tuombe dusabe. 23 tusari dusenge. Tusari dusenge. 24 tulale turyame. Tulale turyame. 26 tuamuke tubyuke. 26 tuelewane tukumvikane. 27 tunyamaze duceceke. 28 tuseme tuvuge. 28 tuzungumuze tuganire. 29 tuachane dutandukane. 30 ari nayo ya nyuma iragira iti tupendane dukundane. Bakunze amasomo yanjye, aha niho nsoreje isomo rya none. Bibutse gukora subscribe niba warigeze bwa mbere, kuri like ku isomo niba warikunze, kandi niba
ushobora kuba ubishoboye ushobora no gukora share kohereza inshuti zawe hanyuma nazo zikiga amasomo yacu dutanga buri munsi. Ndabakunda mwese, basezeyeho kwa heri, Imana ibarinde, bye.